Na. Bitch, bitch, me corenga casa. Gra, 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 gra. Tu, ti, ex. Leslie inside the beats. Sinzi uko byaje sine shocks iravugwa hanze simuzikana sanjari yanje tuzibyina kwaje tukumva nabaye the bad ni mutuzinge makomenaje ugafata ni danje ni urima n'umutima ukunze ndabakomeza voice muzuvu simagara narabona bikunze timuzika uraba yukunze tugonagara na ho baratwumva kiza shaka mbaje ibyo mukunda batuma busy tuma musunda iyo mvuze rimwe barabyumva yo respect me tuma muhunga kristo ndwe nje nuvanusha sinzi uko byaje mbikura bikunze nabaheta cum djuf, vorer imbere je timu imbere, tenu sunu go je nu vanush, sizu go bdeshe bikura bikunze, na vheta shita kam djuf, vorer imbere je timu imbere, timu imbere je timu imbere, buri ganya ndikuba ka seve, sira zidanje kubona nyinsebye, muti ugati mu minya bele, kwichi bindwe korenga kazi, kuri vast ni mu minya ati, no kuri switi film mu kazi, buri musta kori bicheri, buri musta kori bicheri abandi ni bizi go kora mayeri, iyo teze gufata maferi ibo bari bizi go pushiza moji, buri musta kori bicheri abandi ni busy gukora amayeri ni uteze gufata amaferi bubari busy gupushiza emoji bubari busy gupushiza emoji tabatansubira mu gatiza ukawira nugaramanukira inyinzira njye no kubaza sinzi uko byaje ngo mbone umukiza amimana ngo njye kumurika rapu bose maze guwabura vivasi bashaka kugura inzira hasi ubu ni uko bikorwa kubyishyara iyo ubona bishora ndakura mpaka birenga imipaka yuje ruzi ntiyatuma mukura jurisdiki gabanya ubusutwa harabura gato ngo ujye Rwanda turi busy ko guru Rwanda gabanya mu mushire kuri mama Kristo ni ngo je nuvanush sizo ko byaje mbikora bikunze nabaheta shaka mu byuvu nkorera imbere je timu imbere Kristo ni ngo je nuvanush sizo ko byaje mbikora bikunze nabaheta shaka mu byuvu nkorera imbere je timu imbere nkorera imbere je timu imbere gra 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 Leslie inside. King of Brews. Oh.